Umugore w'igishegabo. Kera habayeho umutware akagira umugore w'igishegabo. Uwo mutware yaritondaga, agategeka neza ingabo ze zikamukunda kandi zikamuyoboka. Umugore we akaba umushizi w'isoni, akiha kumutegekera ingabo kandi agasuzugura rubanda. Uwo mugore akaburanirwa, agaca imanza, akagaba inka n'imisozi, agashengererwa, umugabo we akaba nk'umuhakwa muri urwo rugo. Bukeye haza akagabo k'akanyeshyamba gashaka ubuhake. Kageze ku rugo rw'uwo mutware karamuramutsa, karamutsa n'umugore we. Umutware aramubaza ati: "Wa mugabo we witwa nde? Ushaka ubuhake uturuka hehe? Kandi umurimo uzi gukora ni uwuhe?" Umugabo aramusubiza ati: "Nyakubahwa, data yanyise Kavamahanga, iwacu ni Bunyaruka, naho umurimo natojwe ni ukugendana na databuja akajya antuma aho ashaka." Umutware aramubwira ati: "Guma aho nguhaye ubuhake, ubwo uzambera umugaragu w'inkoramutima." Kavamahanga ajya no gukeza umugore w'uwo mutware, amugeze imbere atangarira imyambaro uwo mugore yambaye, aramubwira ati: "Uraberewe, mbese urasa nk'umwamikazi nyir'igihugu." Maze yungamo ati: "Ubuze ikintu kimwe rudori." Umugore aramubaza ati: "Icyo kintu mbuze ni iki?" Kavamahanga aramusubiza ati: "Icyo kintu ni kimwe ubuze, cyitwa akarusho." Umugore yumva akarusho, ararahira ati: "Ngombe kubona icyo kintu mbuze, ngombe kwambara ako karusho." Nuko icyo gishongore cy'umugore kibaza ako kanyeshyamba ati: "Mbwira neza aho nzakura ako karusho." Kavamahanga aramusubiza ati: "Ako karusho kaba kure kandi ntawagerayo. Ikibabaje kandi ni uko nta n'uwajya kukuzanira wundi, naho ubundi nari kunyaruka nkajya kukakuzanira." Umugore aramusubiza ati: "Uko undora uku ubona nananirwa iki? N'iyo haba ku ijuru urabona ntagerayo?" Kavamahanga aramubwira ati: "Koresha impamba nyinshi, ushake n'abahetsi benshi, maze uze njye kukwereka aho ukura akarusho." Umugore ati: "Ngiye kwitegura, ejo n'ejo bundi tuzahaguruke." Umugore ategeka ko babaga ingumba eshatu, bagatara imiranzi y'impamba, bagasya amafu, bagashaka n'ibindi byinshi by'impamba. Bamaze kurangiza kwitegura urugendo, umugore ashinga umugabo w'urugo ngo narurinde neza, azabimumurikira akubutse iyo agiye. Nuko arahaguruka aragenda, ajyana n'ibintu byinshi, akurikira ako kagabo. Bamara iminsi myinshi mu rugendo, bagiye kugera iyo bajya, ka kagabo kabwira uwo mugore kati: "Ubu tugiye kugera iyo tujya, hasigaye iminsi ibiri, bwira abantu batahe, ntiwashobora kwambara akarusho bahari." Umugore asezerera abamuherekeje, asigarana n'umuja umwe, ibintu babisiga mu ishyamba, aho bari bageze barataha. Akagabo kamujya imbere baragenda, bageze ku kazu k'akaruri, Kavamahanga ahamagara umugore we ati: "Uritegure, nkuzaniye abashyitsi." Binjira muri ako kazu, akagabo karakinga. Kamaze kurudadira neza, karahindukira, kareba wa mugore w'igishongore, kajya hejuru kamukubita urushyi ku matama, kungamo kagira kabiri ndetse na gatatu. Karamubwira kati: "Ngiyo rero intangiriro y'akarusho nakubwiraga." Kavamahanga amucuza imyambaro ye yose, ayambika umugore we, azana uducabari tw'umugore we, atwambika uwo mutwarekazi, maze amwicaza mu ivu. Ibintu uwo mutwarekazi yazanye, Kavamahanga arabitwara, icyo gihe kumuha ibyo agiye kumuha akakimujugunyira nk'uko bajugunyira imbwa. Bwacya agakubita, amubwira ngo niko karusho yaje gushaka. Hashize amezi atatu, umugore arananuka, karahava, imisatsi iba injwiri, inzara z'intoke n'iz'amano zirashokonkora. Bukeye Kavamahanga amusigaho, ajya ku mutware, asanga umugore baramwereye ngo yarapfuye. Kavamahanga abwira shebuja ati: "Umugore wawe nzi aho ari, mukuzaniye wampa iki?" Shebuja ati: "Nzakugororera inka nyinshi." Kavamahanga asubira iwe. Ageze imuhira akora impamba, bashyira nzira na wa mugore. Bageze iw'umugabo w'umugore, Kavamahanga abwira wa mutware ati: "Dore wa mugore wawe ndamukuzaniye. Heza batamubona kuko yahindanye." Baraheza, umugore yinjira mu nzu ntawumurora, umugabo amubonye arumirwa. Atangarira uburyo yahindanye akaba mubi. Nuko Kavamahanga baramugororera arataha. Nuko umutware ategeka ko bamwogosha ya misatsi y'injwiri, bakamwambika imyambaro myiza, hanyuma baramwondora arakira. Asubirana ubwiza yahoranye, umugabo aramubwira ati: "Akarusho se kandi ntiwakabonye? Kuva ubu rero usubire mu mwanya wawe w'umugore w'umutware, utuje, ucisha make, wubaha abantu, naho iby'ubutegetsi ubimparire ninjye wabigabanya." Ngaho aho umugani waturutse ko urugo ruvuze umugore ruvuzwa umuhoro, kandi ngo umugore w'ingare agirwa n'umugongo w'umuhoro.